champions. I'm still Dr. Francis, your mentor and life coach and immigration consultant. I am live here in USA, Washington DC. Aho ngiye kubwira inzira zitandukanye zo kubona visa zo kuza hano muri Amerika. Ndahera kuri visa yo kwiga. So niba ushaka kuza kwiga muri Amerika, icyambere ugomba kuba ufite amanota meza. So waratsinze. Muri course ibyo ushaka kuza kwiga hano, ibyo ushaka kuza gukora no muri bachelor's degree, muri masters, muri PhD, hasi ukaba warabitsinze kandi neza. Cyo ntabwo gihagije. Hakabaye hari ubushobozi bw'ababyeyi bugaragaza ko bashobora kwishyura courses, bashobora kwishyura ishuri hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Si ngombwa amafaranga menshi muri konti, ahubwo source of income. Nubwo historique yaba atari ni cyane, ariko amafaranga ava buri kwezi haragaragara. Hari clear source of income ziragaragara. Ha amafaranga aturuka buri kwezi haragaragara. Ari byo tugufasha kubaka ushaka kujyana umwana kwiga hano, kuzana kwiga umwana hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Cya gatatu gikomeye cyane, ugomba kuba ufite immigration lawyers bari hano bazafasha dosiye yawe kugira ngo ishuri niri kwandikira riguha ibyangombwa rimenyeshe na embassy ya Amerika mu Rwanda, ya Amerika muri Canada, ya Amerika Uganda, ya Amerika Tanzania, ya Amerika mu Burundi, ya Amerika muri Kenya, bitewe n'igihugu uherereye. Ntujye kuri embassy ubagwa hejuru, ahubwo ujye ishuri ryaragusabye umunyeshuri runaka uje kwiga hano ufite ibyangombwa ibi nibi, ugerayo embassy bizi aho visa yawe biri granted kuri wowe uje kwiga. Hamwe na Mega Global Link rero tuguhuza n'amashuri meza, tugufasha kubona admission letters, tugufasha kubona n'ama scholarship hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, full funded cyangwa aho wishyura igice cyangwa se study loan, aho bikorohera cyane kuza kwiga batarebye n'ubushobozi cyane bw'ababyeyi. Bimyanya turifite kubazaza kwiga mu kwa mbere, watwandikira, waduhamagara kuri izo nomero kuri ekara yawe, hanyuma nawe udukurikiye ushaka kuza kwiga muri Amerika, ushaka kohereza umwana wawe kwiga hano, bikakorohera kandi cyane. Akaza kiga, yarangiza kwiga agashaka akaza gakora, agakonekitinga barumuna be, ababyeyi mukabona viza zo kuza gusura abana honyo hano, kuko ni 100% secure. Iyo hafite umwana wiga kuza kumusura uri umubyeyi biroroshye cyane. Ahari umubyeyi wagerageje viza yo kuza hano biranga, ariko iyo ufite umwana uhiga ni automatic, yarwajije kumusura, yabonye viza uramuherekeje aje kwiga, yagize graduation, uje muri graduation ye, ni automatic twagufasha ro mwana akaza aje kwiga. Ibyo nibyo bisabwa kuri viza yo kuza kwiga hano, kandi biroroshye cyane hamwe na Mega Global Link. So icyakabiri nabashaka kuza baje gutembera cyase gusura inshuti n'abavandimwe. Tourism na visit biratandukanye. Reka mbere kuri tourism. Wowe uje gutembera tugufasha kubanza kubaka travel history. Ntabwo ushaka kuza gutembera muri Amerika ariho hambere utembereye ngo byemere. Usanzwe uri umuturiste. Hari ibyo wasuye Zanzibar, hari ibyo wasuye Europe, hari ibyo wasuye muri Asia, hari ibyo wasuye Dubai. Ibyo birahari n'amafoto yabyo, travel history ukuntu yubatse biri mu bituma ubona visa yo kuza gutembera hano muri Amerika byoroshye cyane. Tugufasha kuyubaka rero, tugufasha kuyitegura. Ariko niba usabye kuje gutembera udafite travel history ntayo uri gukora. Icyakabiri sako ufite agence ya tourism mukorana hano. So Mega Global Link agence yacu ni yaje gufungura ishami hano no kugirana amasezerano n'andi ma agence hano. Ko uryo uvi Kigali ufite tour ticket, ibyo uzasura biri clear, ibyo uzasura biragaragara, biri listed, bifite amatariki, birishyuye, hotel uzaba mirahari, no doubt uje gusura umuturisme, uri umuturiste. So aho rero Mega Global Link nayo gufashiriza kuza ibyo uzasura bihari, kuza company za gufata ku kibuga cy'indege hari, kuza uzatema, ntibikubuza gusura n'ahantu ushaka, ntibikubuza gusura n'abawe, ntibikubuza ko washaka n'ibyangombwa bindi byo gutura, byo gucuruza, kandi wajuje gutembera birashoboka ko wagera ugahindura type of visa, ariko kuhagera ufite visa ya tourism aho turagufasha cyane. Iyo uje gusura umuryango wawe rero uranze ukareba niba umuryango wawe wemereye gusurwa, wemerewe gutumira. Niba nta bandi umuryango ugiye gusura watumiye bagakwama, ukabanza ukarebana n'isano mufitanye. Isano mufitanye nibiri proven, nibigaragara, ifite documents defending. Then bakareba ties, wowe uje gusura, wowe uje gutembera, ties usize iki, bitunga itimukana ufite agaciro kangana iki. Hari aho ifite ariko ngita banditseho ibyo winjiza, ibyo ukora byinjiza angana iki, ese wishyura imisoro ufite za clearance. Ibyo byose kuko Amerika itagusaba document muri interview, bakubaza utuntu duke, ariko bafite aho babirebera. Aho niho tukwereka rero aho babirebera de no kuhategura neza, hanyuma visa yo gusura, visa yo gutembera muri Amerika ukayibona vuba cyane mu gihe gitoya, ugatembera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe na Mega Global Link. Visa ya gatatu, visa yo kuza gukora, kuza ufite akazi.
uje gukora. So biroroshye kugufasha kubaka profile yawe, resume yawe igasa neza. Nyuma yo kuyubaka neza tukagufasha kugushyira ku isoko byaho batangira akazano muri Amerika, unskilled work ku badafite amashuri ahambaye yewe n'abafite amashuri. Dufite ibigo twasinyanye hano bikeneye abakozi muri leta zitandukanye. So utuha resume yawe ukimize tukagufasha kuyitegura neza, tukagufasha kuyishyira muri systeme, bakakurambagiza, bakaguhitamo, bakakohereza job offers, bakohereza employment number, ugahaguruka uje gukora akazi, ugahaguruka ufite work permit ya Amerika. Birashoboka kandi cyane. Hamwe na Mega Global Link, we can connect you, we can link you. Twandikire kuri izo numero kuri ecran yawe. Iyi link wayisharinga n'abandi, kora subscribe ujye ubona ibiganiro mu mbere kuri Mega Global Link Canada. Ko kuzajya ubona ibiganiro bitandukanye bijyanye na immigration services yaba muri Amerika, yaba Canada, yaba Europe. So hamwe na immigration lawyers bacu bari certified, hamwe na Mega Global Link registered certified, kuzana abakozi hano biroroshye kandi birashoboka. Ntago bisaba ubushobozi bunini, ntago bisaba amashuri menshi, ntago bisaba experience y'igihe kirekire, bisaba just connection. Bisaba just connection. Kuba ufite abantu baramenya hiyo myanyiri then bakagufixing. Hari nabuzumva baraha muri Amerika ariko ngo babuza akazi kandi bahari. Ni benshi bo muri Canada duha job offers kandi bari muri Canada bahamaze igihe ariko barabuza akazi ariko hamwe na Mega Global Link bakabona akazi bagatangira gukora. So waza ufite work permit, kizaje ko ufite work permit ujyana n'umuryango wawe. Waza n'umuryango wawe muri Amerika ukaza ufite work permit ukaza uje gukora ugatangira akazi. Dufite imyanya mike ntabwo ari myinshi of course. Utwandikire kuri iyo nimero tukubwira ibisabwa. Ujye ku office yacu tugirana amasezerano na Mega Global Link asinyiwe kwa notary ari clear, avuga mu terms and conditions, igihe bizatwara uko kingana, uko wishyura, kushaka kwishyura no mu byiciro, avuga ko bidakunze tugusubiza yo wishyuye yose ubundi dutangire process. Ya dossier ya nyuma ya kane niyo kuzuje kwikorera self employed. So birashoboka cyane. Ni muri ministeri, ni mu kigo gishinzwe ubucuruzi, Commercial Department of United States. Iriyanzu mureba hakurya ni Commercial Department of United States. Iriyanzu mureba hakurya. Aho twakora ikiganiro ni kuri monima ya George Washington, ni monima ya Washington DC. So ndende cyane nkuko muyireba niho twakora ikiganiro uyu munsi. Iri hano New York, Washington DC, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niho twakora ikiganiro, haba hari abantu benshi baje gusura, haba hari ibintu byinshi byiza nyaburanga abantu baje gusura. So tugufasha gutegura company profile, tugufasha gutegura business plan, tukabipresenta muri iki kigo kibishinzwe ko registering aba company yo ikaba registered hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Itsatangiza capital ntoya cyane mu $30,000. Hanyuma wamara kubona registration tukagufasha gufungura bank account muri Bank of America cyane izi banka zirahangaha. Wamara gufungura account yawe tugatangira visa process. Byangwa bya company bigisohoka automatically visa yo kuza kurunninga company niyo uri gushaka. So wazana n'umuryango wawe ukazuje gutangira company yawe. Harabibaza ko gushora hano bidashoboka, birashoboka cyane. Watangiza ikigo cy'abasaza kijya mu basaza, watangiza spa, ikigo gikora physiotherapy, massage, sauna kandi bigira amafaranga menshi cyane. Watangiza ibintu byinshi bitandukanye, watangiza dry cleaner, watangiza supermarket, watangiza food store, ko gicuruza ibyo kurya biturutse muri Afrika, kabisa na hano bigira isoko cyane. Watangiza fitness center na gym, watangiza ishuri ryigisha indimi, watangiza business zitandukanye hano, bikagufasha kuzana n'umuryango wawe, bikagufasha kuza byoroshye. So hano ho birakorohera kuzana n'umuryango wawe kandi vuba cyane ushobora kubona work permit nk'umucuruzi. Icyo Amerika idakunda ni ukuzuje kuba burden kuri government, ni ukuzuje kurusha leta, ni ukuzuje kumura umujyi, ni ukuzuje kwicara gusa muri dekarara bazaguha amafaranga y'ubuntu. Ibyo ntabwo ubutegetsi bwa Amerika bubi cyane. Ariko uje uri investor, uje gufungura ikigo hano nk'uko gifite no mu Rwanda, nk'uko gifite no muri Kenya, nk'uko gifite no mu Uganda, nk'uko gifite no mu Burundi, nk'uko gifite no muri Tanzania, nk'uko gifite muri Ghana, nk'uko gifite muri Mozambique, nk'uko gifite muri Malawi, nk'uko gifite Nigeria. Bashaka kugira extension hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biroroshye cyane. Aho rero birakora rifite ikigo, members ba family ushaka kuzana bose, n'umugore n'abana,
abo muvukana ni inshuti baha kontra z'akazi kuzabakaza baje gukora bikiraruro cya family yawe mugira access hano ku butaka bwa leta zunze ubumwe za Amerika namwe mujye muhatembera mufite multiple entry visas mujye muhatembera muhakora business muhagenerating mo income muhakorera amafaranga menshi birashoboka cyane kutazuje gukora imirimo y'amaboko gusa ahubwo nawe ukazuje kwikorera ukazuje guconnectinga business kandi hamwe na Mega Global Link birashoboka kuko nicyo tubereye aha. I'm Sir Dr. Francis, your mentor and life coach, immigration consultant, out of the immigration lawyers hirya no hino ku isi. Hano muri Amerika turabafite, Canada turabafite, Europe turabafite. Why Mega Global Link dufite amabiro hano turahakorera biroroshye kugwerekeza tukahakugeza dufite visa zabo. Why Mega Global Link tujyana nawo amasezerano kwa noteri igihugu herereyemo avuga ko bidakunze tugusubiza wishyuye yose. Why Mega Global Link yubonye visa tugufata akaboko tukakuzana tukahakugeza. Why Mega Global Link yutabonye visa tugusubiza ayo wishyuye yose. Why Mega Global Link twemera kwishyura mu installment tukishyura mu bice rwose bibiri cyangwa bitatu. Why Mega Global Link ufite discount ya 20% ku bantu bose bazajoininga Mega Global Link hiri hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika haza mbazaniye job offers. Mbibutse ko dufite imirimo hirya no hino dufite business connection hirya no hino zoreza kubashaka kuza baje mu nama event meetings inama invitation ukagira visa kuza nusubirayo ufite akazi keza muri Afrika nushaka kukareka ariko ushaka na accent ukagiza kwasura uko ushatse so tugufasha kuconnectinga kuri international business international meetings international conferences mwarazibonyezo narindi bishobondi za UN n'izindi zitandukanye z'ubucuruzi so tuguha invitation declare iri notifier ikaze iri muri domaine y'ibyo ukora niba uri umuganga nijyanye n'inama z'ubuganga niba uri umucuruzi nijyanye n'ubucuruzi niba uri muri NGO ni related kuri za NGO niba uri mu by'insengero ni related mu by'insengero hanyuma ikaze iri exactly muri ya domaine yawe ibyo bintu mu byatuma ubona visa byoroshye cyane hanyuma ikindi bakareba ties ufite iki cyatuma uzagaruka nibyo tunze mu gihugu turutsemo mu cyo muri Afrika family usize ukingana imitungo itumukana usize ariko igifite agaciro cyane ni purpose of travel niki kikuzanye invitation igomba kubiri strong ariyo mpamvu tugufasha kuguha strong invitations yo kwattendinga events aho iyo ushaka kubyikorera tuguha invitation ukabyikorera ukiapplyingira ushaka to kwapplyingira nabyo turabikora hanyuma vuba cyane ukaza muri izi nama wibuke kubona 10 years visa multiple entry ukajuza ukushatse nkuko utekereza gufata bus ukava Uganda Kampala ukajya mu Bende ukajya Masaka utekereza kuva na Nairobi ukajya Mombasa utekereza gufata bus ukava Nyabugogo ukajya Cyangugu ukava Bujumbura ukajya Kirundo niko niyo ufite visa ya Amerika utekereza kuhatembera ugahita ukatisha tike y'indege hakagenda wowe ugatembera warangiza ukagaruka nta kiryoshye nkacyo rero birashoboka hamwe na Mega Global Link ko imyanya dufite yo gutembera nawe wa profita muri uyu mwaka ko dufite abantu bazaza gutembera mu kwa 10 dufite invitations nyinshi cyane abazaterenga inama mpuzamahanga turazifite imyanya iracyarimo hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mijyi itandukanye zabaje mu kazi gukora imyanya y'akazi iracyahari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abazaza baje kwiga imyanya y'amashuri iracyahari abazaza baje muri tourisme imyanya iracyahari yo kuza gusura mu minsi mikuru muri za Christmas. Ndacyari Dr. Francis, your mentor and life coach. Join Mega Global Link wandikira izo nimero kuri WhatsApp turagusubiza wa bookinga consultation online uciye muri system kuri website ya megaglobalink.com iyi link ya website wayisharinga hirya no hino ku nshuti zawe n'abavandimwe wakora subscribe wakora share wakora like ibiganiro bikajya bigeraho ukaba mbere mu babibona kukane wonyuza gukora amakuru yizewe ya immigration wifuza kujya muri Canada muri America muri Europe bihugu byari byo byose ukagenda ufite visa yo kwiga visa yo gutembera ukagenda ugiye gukora ukagenda ufite permanent resident hamwe na Mega Global Link birashoboka turabakunda cyane bye bye.